ahubwo bigenda bigufasha no kuvuga ngo umurimo mfite ukomeye ni uwo nguwo nkora natorewe kandi mpemberwa untunze ari wo kuba meya hanyuma ibyo nize bimfasha mu bumenyi bwose nakuyemo kubikoresha mu byo mpuye nabyo mu kazi sport nayo uretse no kuyikora bikuba ku mubiri wanjye harimo n'ubumenyi nakuyeho nakuyeyo mu bumfasha mu gukora neza inshingano ufite za mbere nuko navuga ko mbihuza sport rero kuba warayikoze by'umwihariko igufasha nyine ku mubiri wawe kubaka mu buryo nakwita ku nyine buri rusange igufasha gute gukora akazi kawe sport ifasha mu buryo navuga bubiri uburyo bwa mbere nuko kubaka umubiri bituma nyine nkora akazi ariko nkamenya nuko nduhuka kandi kuruhuka buriya ntabwo ari kuryama kuryama ni kimwe kuruhura ubwonko ariko kuruhura umubiri harimo guhindura icyo wakoraga harimo exercise biranyorohera rero nshobora gukora akazi nageza saa 10 numva naniwe ntakibasha gutekereza neza kandi ngomba kurara hari ibyo nkoze nkafata igare nkanyonga nkakora nk'ibirometero 5, 10, 15 nkabanda ruhutse kandi naho nagiye n'iryo gare hari akazi mba mpakora ari ukureba imibereho y'abaturage ari muri iki gihe kubakangurira gutandukana guhana intera kwambara agapfukamunwa ari ukwirebera nk'ahantu babambwiye hari ikibazo nkaba mbikoze ndi ku igare ndi muri siporo n'akazi ndagakoze nkaza kugaruka nkakaraba nkasubira noneho kuri ka kazi kansabaga imbaraga ubwo ni uburyo wenda navuga bwa siporo bwubaka umubiri ariko noneho na siporo buriya hari ikintu iyo wayikuriyemo yigisha muri basketball ari byo twitaga on and off the court ibyo umenya uri mu kibuga bikanagufasha no hanze y'ikibuga rero siporo yigisha leadership imiyoborere yigisha gukorera hamwe team spirit kuko mukina nk'ikipe yigisha self discipline kugira ibyo wirinda buriya tugira irari by'umubiri duhamagarira ibyo abantu bw'ubwonko bwifuza ariko iyo wanyuze muri sport ikagucura umenya kwiyima hari ibyo wiyima ukaba utarya ikintu kandi umubiri ugishaka kukuza impamvu ukaba utakora ku by'abandi kandi wumva mu buzima ubikeneye nibyo navuga ko sport igenda ifasha mu mikorere ya buri munsi birumvikana muri kano kandi ndavuga ngo uko nkureba jyewe mu bigaragara uracyari jeune uracyari muto cyane kuba umumeya ku muyobozi w'akarere uri mutoya si ibintu bikomeye we ntabwo ndi muto yenda ni ubutoya ugereranyije bisaba birumvikana ungereranyije n'abandi njye mbona data ndi muto ariko mu myaka mu nshingano yenda nubwo umuntu atajya kubara imyaka ariko niba amaze imyaka 15 ndangije kaminuza ubwo uratekereza uko ngana ntabwo rero umuntu abari muto ikindi dufite ingero tureberaho iyo turebye igihugu cyacu uko kiyobowe uyu munsi niyo twahera n'abayobozi bacu bayoboye n'urugamba rwo kwibohora banganaga iki turabaruta cyane uko banganaga icyo gihe kandi twebwe ibintu byose birateretse aho gusa kugira ngo tubihuze bwo kwari ukwishakira inzira kwari ukurwana kwari ukubohoza igihugu ngo bakibone naho kibonekeye bisa naho gutangirira kuri zero kwiyubaka kandi barabishobora twebwe rero uyu munsi navuga ngo tunabarenzeho mu myaka ugeranyije n'icyo gihe kandi ibintu byose biteretse aho ari uguhuza gusa umuntu anakora nahembwa buse ahubwo nta kigo kiriho hari ifoto yawe nabonye ejo bundi ntabwo ejo bundi ashize iminsi ni ifoto yawe nabonye uri kumwe uri ku kiyaga ushinze umutwe wenda ku muntu uri kureba hangaraza kwibona biriya ubikora mu buryo bwa siporo ufata umwanya ugakora siporo y'umwihariko ubigenze gute iyi foto wayitubwiraho icya mbere navuga ntabwo ari ibintu nkora kenshi ntabwo ari ikintu si umwuga ntabwo ari pratique ntabwo nkora yoga ntabwo navuga ngo ni ibintu nkora kenshi ariko bifite aho byakomotse ifoto n'undi ijya kumenyekana ngira ngo na nyuma yaho sinzi ko ndongera kubikora ariko mu buzima umuntu agira ibice byinshi urumva niba ndi mu biro ndi meya uko uzansanga nambaye nakira abantu bitandukanye n'uko uzansanga ndi mu rugo ndimo nkina n'abana biba bitandukanye cyane ubwo rero wenda uramutse ubonye nambaye ikabutura na kamba mbiri
mpetse umwana mu mugongo ntago wabyibazaho ngo wenda ngo gusanzwe heka abana ngo bikora gute kiba ari ikintu kibaye bitewe naho umuntu ari nkiriya foto yo ku kiyaga mbagwije kuri naho yakomotse twari twagiye kwiyakira dusoje umwaka nabo dukorana barimo n'abanyamabanga nshingwa bikorwa b'imirenge kwari ukwiyakira ubundi mu byukuri twebwe mu mpera z'umwaka nibwo tugira akazi kenshi ntabwo noheri n'ubunani tubyizihiza nibwo akazi kenshi kiyongera kugira ngo tureberere abaturage bacu iminsi mikuru bayitambukemo amahoro batangije imitungo yabo badahungabanyijijwe umutekano ubwo rero iyo bimaze kurenga nk'ukwezi kwa mbere tujya natwe kwiyakira no gukora ubunani bwacu ubwo rero twari twasohokeye kuri kimwe muri ibi biyaga n'abandi urumva rero ari ibihe byo gutebya byo sukwakana raporo s'ubuyobozi biba ugusabana kumenyana birushijeho gukina umupira twari twawukinnye ubwo rero nakanyuzemo nyine mu by'abantu bakora berekana udushya twabo harimo n'abandi berekanye utundi tutahise nanjye nuko byaje ariko binakomoka muri kwa kundi umuntu aba yarakuze akora siporo akora ibyo twita makiribite bikagugumamo ukawariza igare ufite imyaka itanu n'ubu ukabuzi kuritwara ukaba wakora ikartema kuko yikoze ukiri mutoya yindi ikaba yakunda nuko ugiye gutyo rero ugiye gutyo ifoto yawe ijya hanze iramenyekana cyane hameya ntabwo byigeze wenda wabitekereje icyo wayivuze ikibonye isirike cyane ku mbuga nkoranyambaga icya mbere gye nta byinshi nabyibajijeho kuko navuga ngo nige wishyize hanze nige wabiposte inzu ubwanjye ariko muri bwa buzima navuga buri social kuba nabona umwana wanjye yakutse amenyo nka fotora ibihanga bye nka bipostinga mba numva ari social life ko mfite umuryango mfite inshuti mfite abavandimwe nabo duhurira muri ubwo buzima bidakuraho nyine wenda umwanya umuntu afite ko nuza kubibona aza kubihuza niriya foto nuko byagenze harabazi ifoto yinyine turimo barazimpa ubwo rwenya rwo ruza kurangira ndayipostinga ariko nanayipostinga mu byukuri mbijyanisha n'icyo umuntu abashaka no kugeraho nubwo nari nabikoze mu rwego rusanzwe ariko nabari batwakiriye aho ngaho kuri icyo kiyaga bakeneye no kumenyekana bakeneye no kuzakira abandi bantu benshi baza mu karere kacu nta tuntu runaka uyu munsi wakoraga twagushimishaga uyu munsi utagikora ntabwo ari byinshi ntabwo ari byinshi icyo wenda umuntu agira abiburira umwanya byose kuko urumva jyewe nabaga muri club yitwa espoir ya basketball i Nyamirambo ni club nakuriyemo kuva narangiza kaminuza narangiza amashuri secondaire ntabwo navuga ngo nayikinnyemo kuko nabivuze nakinnye basketball ntiyampira ntabwo nigeze mba umuhanga ikintu nari nshoboye kera cyane ni football narayikinaga cyane ngenda nyitakaza kubera guha priorite amasomo ariko espoir nayikuriyemo irandera bampa n'inshingano ntangira kuba umunyamabanga wungirije ndazamuka mu munyamabanga wa club nkiriya ikomeye iza no kuntangaho candidature njya muri federation ariko ni umuryango uretse ibyo bya basketball umuryango nakuriyemo twasabanaga hafi buri mugoroba cyangwa buri weekend urose inkyono umwanya wo kujyayo ariko ntacyo nabihinduyeho iyo nawubonye njyayo rwose ikibazo tugasabana tugasohoka buri wese akanywa icyo ashoboye kugeza aho icyo gihe ufata gake njye ntabwo nk'inzoga nta nubwo nigeze nzinywa nta n'uwazimbujije nakuriye umuryango uzinywa ari data nubwo atakiriho ariko nta kibazo yakubuzaga kunywa inzoga kuko nawe yarazinywaga ari na mama nta kibazo ariko jye nakuze numva ntazishaka ngira ngo ni nk'ukuntu ibintu ni disipuline wihaye se ntabwo nabyita ngo ni disipuline kuko ntabwo nazikunze ni ukuvuga ngo nko mu rugo sinavuga ngo sinazisomyeho ariko kwa kundi mu rugo habaye iminsi mikuru hari urwagwa ugasomaho hari ikigage ugasomaho papa yaba yanyoye primusi akaguhaho ugasomaho ariko ntabwo niyizi mfite icupa ryanjye ntabwo wa mugani hazamo ikintu cyo kuvuga ngo atambona nirekuye cyane kandi ndi meya oya kwirekura si cyo kibazo ahubwo icyo wigengesera hari ibyo kera umuntu atibazaga urumva nk'ubwo twabaga turi mu kabare twashoboraga no kwimuka mu kabare tukajya mu kandi umwanya turawufite mvuge wenda nkiri n'umusiribateri nta n'uwo mpa raporo nta n'umwana njya kureba twarabikoraga ariko kubera iyo myaka wenda n'inshingano nari ntarajyamo hari ibyo utatekerezaga nk'icyo wenda leta isaba cyangwa amasaha ugasanga nk'ubu niyo ngiye ndiyo ariko mba ndeba n'isuku iri aho hantu
kuko ndi muri gahunda n'ubundi yo kunoza isuku. Mba numva nibiganiro biraho, numva mbere twashaka gukora critique z'icyo umuntu ashaka kikaza gutyo nkumva niyo icyo uvuze nakigaya ariko nta kindi kirenze kuri ibyo. Ariko ubu hari ibyo hari ahantu nakwicara mwatangira ibiganiro numva bitiyubashye hasohokamo nkigende. Nizo limite zibaho gusa ariko kwirekura urakomeza kwirekura ni kumuzima. Meje kugaruka ku ifoto, hari ifoto yindi nabonye wende n'abantu bari kuyibona kuri televiziyo muri kano kanya. Ifoto wicaye usutamye hasi imbere y'abakecuru y'abana aho ngaho bicaye ngo ni mu karere hariya. Ndumva iyo nabonye iri kuri social media ni mu karere ni na hafi y'ibiro byanjye. Ntabwo nibuka uko yafashwe kuko ntabwo ari igikorwa wenda navuga twari twagiyemo twatashye cyangwa inama ngo mpite mbyibuka. Ariko gusuta amakuru ya cyangwa guca bugufi sinzi nta kritike numva nyinshi nakora. Icyo nibuka ni uko hari abakecuru babiri ndimo nganiriza. Urumva rero no mu buzima busanzwe uretse no kuba wenda inshingano za meya n'ubundi umuntu aba ari umuntu, niba hari abakecuru bangana na nyogokuru cyangwa banaruta mama ukamuganiriza ukumva yenda ijwi ntiri cyangwa ntiyumva neza ugomba kumwegera. Numva rero ntabwo wahitamo ngo umukecuru uhaguruka umbwire, numva icyoroshye ari ukumanuka wowe ukamwumva nta gishashya kirimo n'ibisanzwe. Ni nk'uko nk'ubu wambwira nakumva ntakumvise nkatega ugutwi gutya, ntabwo rero wabifotora yavuga ngo gutega amatwi abantu cyane nta kihariye kirimo ibintu bisanzwe. Ku giti cye wenda urumva ari ibisanzwe, ariko ku mbuga nkoranyambaga impamvu byasirikiye meya yicaye hasi yarasutamye nuko bidasanzwe. Ntavuga ngo wenda uriya mutima uva hehe? Sinzi ko bidasanzwe, ahubwo ntabwo ba meya bose n'ubundi iyo barimo tubafotora buri gihe. Umutima wo nibwira ko ni uburere nta kidasanzwe kirimo. Nta nubwo iriya foto buriya navuze ko wenda ikibazo umukecuru yavugaga cyanakemutse, buriya ni cyo abantu bakwiye gukurikirana. Ushobora gusanga n'umuntu yanasutamye kuriya nta n'icyo yamariye umukecuru. Abantu rero bakwiye kubireba mu buryo bugari, ariko uburere umuntu aba yarahawe. Ntabwo uyu munsi kuba ndi meya ubwo byacitse noneho umukecuru wandeze cyangwa nakuze mbona cyangwa uturanye n'iwacu ubwo nawe kumbona bikwiye kuba meya meya nzamubona nti duhuye ndahagarara nkamusuhuza. Duhuriye mu muryango ndacyamwubaha kwa kundi, nubwo nawe ubona icyubahiro cyazamutse kubera ko ari mu bantoye benshi. Ariko ntabwo ibintu bihinduka cyane ngo undi muntu, niba turi nko mu nama y'umuryango mu rugo wonyine ndi mu rugo ntabwo naje nka meya. Ubwo ni ukuvuga ngo niba harimo umukuru w'umuryango niba ari data wacu aravuga mwumve, ntabwo ndi buvuge ngo ntabwo ndi bujye kwicara muri VIP ngo twageze mu rugo. Nikabura nyine ko bakomeza bibuka ngo uri meya, ari na cya kindi kigaruka nk'amwe nakubwiye ho kwidagadura. Niyo nawe uhicaye hari ibyo batavuga badakora basanzwe bakora mu buzima busanzwe, kuko nubwo uri umwana waho baravuga turi na meya. Ntabwo niba batagira ikinyabupfura basanzwe batukana ntibatinyuka gutukana wicaye aho ngaho bumva birikora rero. Ariko iriya foto gye numva mu by'ukuri nta kidasanzwe, ni uguca bugufi kumva umuntu ni nk'uko wasanga n'undi n'umukecuru mu nzira ukamufata akaboko ukamusindagiza, uba wabiramutse nta mushinga wabikoreye uba uhuye nabyo mu nzira. Kuba ari we bibayeho nk'uko nawe umunyamakuru uhuye nawe wabikora, kandi sizo nshingano zawe. Nanjye nubwo ndi meya mpuye nawe mu nzira nabikora nk'umuturarwanda gusa cyangwa nk'umwana we ugereranyije n'ikinyuranyo cyiza. Mbwira guhura n'ubwo buzima bwose rero urumva no kwiga uko byagenda kose. Kuba meya hari abantu runaka bakuru kuri wowe ugomba kubaha, ibyo byose nyine hari isomo runaka waba warakuyemo muri kino gihe umaze uri meya? Hari ibyo wiga byinshi uko ufata abantu kandi ntimugirane ikibazo kandi icyo bashaka utakibahaye uko bagishaka. Urumva rero ni ibintu bigoye. Umuntu w'inshuti yawe araza akaza ashaka ubutaka kugira ngo umufashe abone ubutaka bw'akarere. Muri inshuti uramwifuriza kubona ubutaka, ariko uri umuyobozi w'akarere ushinzwe kurengera ibya leta. Urumva rero ugomba kubihuza. Uyu muvandimwe wanjye ni gute nifuza mu mutima ko nawe yatera imbere akabona ubutaka, ariko ni gute mbigenza nta butware mu buriganya ntiyambure leta kuko nayo nyishinzwe. Ibyo rero ukabihuza. Mu kubihuza rero buriya byinshi ni ikiganiro, ukubaha umuntu mbere na mbere ukamutega amatwi kabone nubwo ibyo yaba kubwira
atari byo navuga ngo ari mu nzira itari yo